byanyu bashimiye umwanya mumpaye kugira bagezeho ibyambayeho ndetse na bagenzi bacu akosora gato nitwa Mukarukundo Odette aba umuturage wa hano Busogo ubuhamya ngiye kubaha ni ubugera muri 91 kuko nashoboye guhunga muri uwo mwaka shaka no guhinyuza abavuga ko jenoside yatewe n'ihano rwa rya ry'uwari Perezida Habyarimana ubuhamya mbaha buri mu bice bitatu ndabaha ubuhamya bwo ubwana bwanjye ko nabayeho uko nabyirutse bagezeho ivangura twagiriwe mu mashuri hanyuma bagezeho n'ibihe byabanjirije uguhunga kwanjye n'umwana nababwira ko ibyo ngiye kubabwira ni ibintu niboneye n'amaso ko intambara yo guhagarika jenoside itangira muri 90 nafite imyaka 20 numva ko ibintu byose ndabizi mu bwana rero nagiye kumenya ubwenge twitwa amazina atandukanye batwita batambuka mu nzira turagatutsi turagashyondori inzoka inyenzi uwambanjirije yigeze kuvuga uburyo mu mashuri baduhagurutsaga nibuka ko ndi mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza bahagurukije abahutu barahaguruka bahamagara abatutsi njye ntabwo nari nzi uwo ndiwe hanyuma abana twiganaga bakambwira ati Odette ko udahagurutse ndibura ngeze mu rugo mbaza ababyeyi banjye abo turi bo papa yari umupasiteri mu itorero ry'abadivantiste kigihe arambwira ngo uzajya kubaza uri we uzajya umbwira ko uri umukristo ni nako nasubizaga nasubiza gutyo abana twiganaga bagaseka yarakomeje niga mu mwaka wa kane w'amashuri abanza icyo gihe twari twarimutse nigaga hano mu Rwunga hafi yo kuri Busogo abana twiganaga bakantoteza bikomeye nibuka ko isomo ry'amateka naryize gake gashoboka kuko iyo bigishaga amateka bavugaga ububi bw'abatutsi noneho abana twiganaga bagaheraho bantoteza banyishyuza mu byo ababyeyi bacu bakoze anazi nibuka rimwe turi kwiga civisme umwana twiganaga witwa Kamanutsi iwabo hari mu Mugogo icyo gihe abaza mwarimu ngo ese mwari umuntu wahimbye icyo gihe twigaga indirimbo yubahiriza igihugu aramubaza ngo iyi ndirimbo yahimbwe n'abatutsi mwarimu aramubaza ati se kubera iki undi aramubwira hari igitero bateraga bakaririmba ngo gatutsi gatwa na gahutu umwarimu amubaje ati se kubera iki aramubwira ngo kubera ko babanza gatutsi mwarimu aramubaza ati se wifuza ko byagenda gute ngo ubundi ngo bagombye kubanza gahutu bagakurikiza gatwa bagakurikizaho gatutsi ngo cyangwa Karorera turi mu wa kane ntabwo nshobora kubyibagirwa mwumve umwana uri mu wa kane wari ufite ingengabitekerezo yo kuri urwo rwego ahangaha nkagaya ababyeyi bacu bagiye bigisha abana iby'amoko nibuka iyo isoko ryabaga ryaremye hari mama wacu wari utuye ku ishyamba akarema isoko noneho namusuhuza abana twiganaga bagahera aho ngaho bantuka inzira yose bavuga amagambo adutoteza
musumwe umubyeyi wanjye yigeze kuza mu nama y'ababyeyi baheraho bamutuka agatutsi urumva umuntu w'umupasiteri yabaga ari umuntu wubashywe abatuye ariko abana baramuhangara baramutuka guhera icyo gihe iyo batumizagaho inama y'ababyeyi ntabwo namenyeshaga ababyeyi kugira ngo bataza bakanteza bagenzi banjye ahangaha nashimira umwarimu watwigishaga yitwa Gaston Bizimana abahano baramuzi yavukaga kwa Pasteur Gahunde ubu yamwigishije imyaka itatu no kuvuga ngo aho twigaga twagendaga twimukana mu myaka yangishije kuva mu wa kane kugeza mu wa gatandatu ahangaha rero iyo bagenzi banjye bantotezaga yarabahanaga akandengera ku buryo nta nubwo yigeze akora icyo kintu cyo guhagurutsa abahutu n'abatutsi kuko yaranze bigeze igihe abana bajya babaza bati ariko mwarimu nawe agomba kuba ari umututsi nihanganire gato umwana wari uwa mwene nyina aravuga ngo ntabwo umubizi se ngo mwene nyina ashyingiwe umututsi ubwo nyine nawe ni umututsi ndangije uwa gatandatu nagombaga kujya kwiga mu Rwankeri kuko aho nigaga ntabwo uwa karindwi n'uwa munani byari bihari ndagenda ngeze mu Rwankeri baranyangira bavuga ko umubizi ngaruka mu rwunga aho nigaga hanyuma mwarimu arababwira ati ntabwo ushobora gusubiza umwana mu ishuri umwana yatsindiye neza ntera mukera gati icyo gihe nase kujya muri Zaire urundi rugero rw'ukuntu twatoteje mu mashuri hari mukuru wanjye nawe wigaga muri Rwankeri ari mu wa munani yitwaga Perina icyo gihe kuko yigaga mu ishuri ry'itorero ry'abadivantisite bakora ikizamini ari ku isaruto ntibagikora noneho haza amabwiriza muri minisiteri ko abakoze ibizamini ku isaruto bafata abana bane ba mbere noneho bakabapromoteza bakajya mu mashuri yisumbuye uwo mukuru wanjye yabaga uwa kabiri hanyuma ntibamufata muri bane bagombaga kujya mu mashuri yisumbuye Hiramu amubaza impamvu umwana batamukize kuri disite aramubwira ati se pasite ntabwo wibagiwe abo muri bo icyo gihe mukuru wanjye ndabyibuka yaje arira cyane umubyeyi wanjye aramubwira ati komera nta kibazo nza gushakira ishuri muri Zaire ubwo nawe yahise ajya kwiga muri Zaire rero twakorewe itotezwa rikomeye cyane aho twagendaga nibuka musaza wanjye unkurikira yigaga mu mugogo icyo gihe atava ku ishuri arakubitwa ari umwana mutoya icyo gihe nyirago yigaga mu wa kabiri atayakomeretse icyo gihe ntabwo indege yari yakaguye nk'uko bamwe babyitwaza rero nihuse ngeze muri mirongo icyenda na rimwe icyo gihe nari muri vakanse ari ku cyumweru ndabyibuka haza imodoka ya minitrap yari itwawe n'uwitwa Kirimanzira inyuma ye hari indi modoka yari itwawe na Jerome uvuka kwa Ruhoryongo hanyuma nari mpagaze ku irembo nari mpagaze ku muryango wa salon numva iradiyo barandembuza hanyuma ndagenda barambwira bati turagushaka ese muranshakira iki barambwira ngo ngwino ngo turakujyana kuri komine barakudutumye ukubera ko ngo uri umugore w'inkotanyi
icyo gihe nari nsabwe n'umugabo wanjye icyo gihe akoraga kuri Université ya Mudende muri iyo minsi hari ikinyamakuru yari yasohotsemo bavuga ngo inkotanyi zigeze ku birometero 150 bya Kigali ngo umugabo wanjye ngo yaravuze ngo qu'il vienne ngo nibaze hanyuma bitwaza icyo ngicyo barambwira ngo ndi umugore w'inkotanyi ngo nigende ntange amakuru yo mu nkotanyi icyo gihe narabangiye ariko hagati aho haza umusaza umusaza w'umupasiteri witwa Dusogase Manori arababwira ati ese murashaka iki